agera kure cyane umutima ushimere ugakoma murugi ushaka kureba Imana umutima ushimere Imana data ugakoma murugi we ugakoma murugi ushaka kureba Imana ndetse n'umwana muto ndetse turibana twese uzi gusenga Imana azafashwa no gusenga uko biri kose ndarenza amasaha 3 n'abamesha abantu ugabaniza aho muri rugo vuga ngo amen ugabaniza n'umwana muto uzi gusenga azafashwa gusenga ngo timwibagirwa yuko aho tuja hose ngo yuko gusenga kwacu kugera imbere y'Imana kandi ntimwibagirwe kuko tujaho amasengesho agera kubonana mugiye cyo gusenga mugiye turanga tugiye kuzina kuririmba turamaze ugamome tarinze ngo tushanira zamure gusenga kwawe umenye ko bitambuka inyenyeri ngo ukagera ku Mana ariko mugoroba ushirana kuho
150 turumva jewe toki tuvuge ngo amen ureke niyegereza umuntu mwahagaze reka nsabe muzehe isadizo nahaguka yemwe mwabana Nakwakiriye papa mwani kurusha iminota yawe kerekeje oya ni sente yari yazima kuongeza biashara uvuge ngo amen kuongeza pesa umwanya uracaha uko murarambirwa n'ufite gahunda uvuge ngo amen umwanya nga bea watinze ijana mirongo itanu gera ku ijana mirongo itanu Mani bahumugisha reka twicare dutuze twese Mwana we
Haleluya. niba wasiga ujye gutaha utahe ntabwira Imana niba wasiga Imana ntiyitaye ifite na gahunda ntiharibihuta iratuje irarambije Imana ishimwe cyane ariko mubwira gushenganya dutereza haleluya tunezerane kw'Imana haleluya Imana ishimwe cyane tugiye gutereza haleluya zo gusengera igihugu Imana itanga amahoro ufite n'ahandi habe n'ahandi n'ahandi kandi ngira gusigara wicaye niba ariko niba wicaye n'ababyeyi bacu bibagora ngo mwihagane muhaguruke ariko tubwire Imana yo mu ijuru tujye gutereza haleluya zo kuvuga ngo ariko badi hariya mwebwe abana bato muricaye muzamure gutya keretse umuntu urwaye ari usigara wicaye ariko utarwaye tugiye gutanga umusaada w'amahoro kandi Imana irayemeye muzamure icyubahiro cy'Imana haleluya mushenganye amaboko cyane mushenganye Haleluya. Shaganya amaboko cyane shaganya Imana shaganya amaboko uramya Imana tutungana haruguru Haleluya. bagushaganya cyane shaganya Imana usanga wawe nuwo ariko zirituke muri zabura rero dutere kabisa zabura dutere wumva kandi ugiye kuzunguruka aho uri kugira ngo dusenye ibyaboneye Imana ishobora kubikora bwiza ingikazi ariko izo zirahindutse ukomeye nka
mvuga Haleluya. uvuga ngo amen. Amen. Nimubaza muramukanya mubaza muramukanya gatoya uhobe mubaza basuzana gato mubaza muramukanya gatoya nimuramukanye mubaza basuzana gato hari icyo tugiye kugira Atukuze Yesu.